nibasuhuje cyane nk'ibisanzwe muramenyereye ni Maka tayiga najya mbabwire ngo noneho ibintu ni fire ni fire ibintu ni fire kora subscribe kuri cyano bita kumurabyo tv show udutere comment ube bitekerezo iyo ni channel ya Maka tayiga yitwa kumurabyo tv show nagushishikariza gukora subscribe kugira ngo kandi kuri kazogera gakandaho kubona kaza nyituru tumeze nk'amajigo kugira ngo buruko na uploadinze ujibona notification ujye uhita ubibona mu buryo bubangutse aha rero niho uzasanga comedy ziryoshye uzasanga ibintu biganiriro byiza dufatanye tuzamure channel yacu ndabizi muri shuti zanjye ibindi tuzabigeraho kandi bizagenda neza ndabakunda cyane nizere ko turi kumwe Tumana shaka munungu la gacho. Kagune, kagune. Kuku kano. Nita ruku ta yambai. Nita nyamu kavad. Kuku siyo mukavad. No. Kagune, nita ruku ta fya ku yambara. Nija na ano habone tawos. Kagune, ulameni. Eso wone ni fasha bya gutwarike. Ugizengwe. Nitwavuganya yuko umwaza afata icyumweru kimwe. Nana se wowe uherutse. Eh, ariko ubundi kagune, uzi kubara? No. Uzi gutanga imibare yawe barabucura. Nta minsi ibiri wari waransigayemo se, ari njye warutahiye. Banza uyi bare wumva ko atari njye waru. Se, genda kura. Niba ari njye njye wewe. Njye ko warurizanya hutu. Yakuzi cyane kiri. Ariko se. Uretse, uzambona. Kuma nabo kuza ni mu gutiri. Reka nkwereke, ndajya kubivuga mu nteko y'abaturage. Arankaraze arankaraga anagahaza kandi sha dupfuye no twumvikanye niko kagune aragukaraga aragukubita ahubwo iyaza kuba ari wowe umukubita ni gute mupanga ibintu mwabyumvikanye umugore akaguhindukira akanagukubita reka mbwire muzehe ugaza shana mushoboye ugize ngwi ahubwo avuze akagiye kundaga mukaga tuza kumva urubanza ni mugoroba kukurega Shakura mwapfuye imari. Aha. Imari? Wavuze ko twapfuye. Aha yabyihoreye. Nire ndari kubanza byumva ni mugoroba. Nakoreka ni komeza none ni. Sasa. Kana ni ange gutanga aka mimi. Ukatanga una rinyo. Kondo wamba bariye ya misi konda iguharira ubundi ukavara ibintu hanga bona ba murugo naje kukurega ndabivuga hasiyo ariko kuza nabantu aha tujure tukumvikana ko ariko sa ahantu buriya narinciye ko mbona hateraniye abantu benshi
wabona hari ikintu wabona hari ibiryo kandi wasanga narya nkava neguye ibondo rimeze gutya urarinda wumvikana wumvikana nanjye wumvikana n'urupfu ukakujyana ikuzima aho ntazapfa mbonye urashize none ndabivuga ndabivuga nta mbabazi ngu aha mutuze kumvikane mbashe gukemura ikibazo cyabazanye nanjye kikanzana yego rwose niko bimeze nibagire vuba ngo twitange kwimwe n'agacupa agacupa aba kagacupa nawe kagutwaye umutima n'uruhu n'uruhande bajya kukurema bakuremeye mu mbetesa batamuyoba kurikira ni ikibazo cyawe udahubutse natwe tucyumve twitonze aha ariko se nk'uyu arimara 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 ariko se mani muragira ngo nanjye mutama mbese ubu muragira muri jye mwenyine njye sinzi urabona njye na paul nawe ni umunsi utarakora urabona njye mwenyine umusozi wabyimenye ubwo se ninde wamubwiye ko mu nteko basigaye bateka aho abana bari kuruwa ruje ifashe imbabare n'imfubyi hano se ahubwo ni mu gikoni cy'umudugudu no reka mbwire ibyo birabareba ndabizi mo muragira ngo mubiri jye mwenyine kudore ko inda azabisha kwicwa n'ubushita kwicwa na buyagara ingenda zabe toka wowe mbese icazwa ibyo wicazwa nawe wumva inkuru nicwa na buyagara genda kwicwa n'ikibagarira wowe wa murezi ariko se mwatuje tukumva ikibazo cy'abandi ko none se muri mwe bwafite ikibazo ni bande ngo bakitugeze aha ariko hacecetse ko yarangiza ariko birangiriza eh ni wowe ngo tubwire uko bimeze yego ratamuyobo ni wowe ndakumva rata uyu mugabo rero twavuganye kazajya ayikoresha icyumweru kimwe kandi ayikoresha mu kindi ariko muri iki cyumweru hari iminsi ibiri yanyibyemo none ndi kubimubwira akampindura umusazi nanjye ndagira ngo umumbarize impamvu turashize none data ratamuyobo bitewe kuko njyewe ntize cyane uyize cyane akaba ashaka kunyiba njye ntabwo nzi kubara nta minsi murimo ashaka kubinyiba reka mbwire ntuze Nize ubahehe we kututize nzira amakosa y'iwanyu iminsi ibiri uyindimo muyobo iki kibazo gikemuka ndamukwitwa mu maso banjye abamure ariko mwatuje tukumvikana undi ngo icyumweru undi ngo icyumweru ubundi mwatuye mukavuga tukumva tukumvikana neza nino urumva yayambaye icyumweru nanjye nyambara icyumweru urumva ko bingana none amaze gushaka kunyiba ariko se iyo ni nyimwa yari kare muvuga ni ikariso I'm so sorry.
eh.